Muraho neza, mbanje kuba nabasuhuza mwebwe mudukurikiye muri mu bice hirya no hino. Rero amakuru tugiye kubaha rero ni ingenzi cyane kandi yizewe, kandi subscribe wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana. Rero mu mujyi wa Kigali rero hari kuvuga impanuka ibaye aka kanya. Rero ni impanuka y'ikamyo rero bisa nkaho igonze umumotari akahita yitaba Imana. Nkwibutsa, niba ukiri mushyashya ukaba utarakanda ku ibuto ya subscribe, ni byiza cyane ko wayikanda kugira ngo amakuru ujye uyabonera ku gihe. Rero uyu ni umumotari rero byasaga nkaho yari atwaye umugenzi. Rero byavuze ko iyi kamyo ya Bralirwa rero yagiye gukata, rero uyu mumotari akahita azamo, rero ikamukubita ikintu cy'inyuma, rero akabasha kuba yagwa mu ipine ry'inyuma rihera, igahita imukandagira umutwe. Umumotari rero yahise ahasiga ubuzima, rero ahita yitaba Imana. Naho umukobwa we yari atwaye we biri kuvugwa ko yajyanywe kwa muganga ariko ashobora kurokoka. Ese kuki izi moto za Sipiro zikomeje kugaragara cyane zikoresha abantu impanuka? Ni amakuru rero ari kuvuga ko izi moto rero zishobora kuba mu Rwanda bagiye kuzica rero zikagenda. Aya makuru rero aba yizewe cyane. Rero ni amakuru abaye rero muri aka kanya. Rero motari yitabye Imana, uwo yari atwaye nawe ajyanwe kwa muganga, biri kuvugwa yuko ko ashobora kuba muzima se cyangwa ntabe muzima. Rero izi moto za Sipiro rero muzitondere, abantu murimo kuzigura cyane muzireke, ntabwo ari moto nziza cyane, kuko izi moto ziri kugaragara ahantu henshi cyane ziri gukoresha abantu impanuka kandi biteye ubwoba cyane. Rero mwikihutira kujya kugura ibintu bya makeya mubona biri kwica abantu, mubireke mugure moto nziza cyane nka Boxer se cyangwa n'izindi moto zitandukanye. Izi moto za Sipiro muzireke, muzireke kuko zirimo zirica abantu. Uyu mumotari ahasize ubuzima rero, ikamyo iramukandagiye kubera ko iyi moto ya Sipiro nta feri yari ifite, rero ibashije kuba yamwambura ubuzima. Njyewe twavuganaga rero kuri iyi nkuru rero se cyangwa kuri mikoro ni Kwizera Jean de Dieu, reka dusubire ubutaha. Ndabakunda cyane rero waduteze amatwi, rero bakababwira ati bye bye, kandi subscribe wibuke nuko wakora ku nzogera.